Bisi nizi. None se kuba itaje ni wowe wabiteye kuza wikurura mu nzira, wikurura, wikurura, urantegera moto. Bana izo nshabare. Gusiga akazi, urantegera moto, ntabwo nagenda n'amaguru. Ahubwo dore moto ngiriye, nyihagarika. Dutware mota, twara n'umusuti, ndabona amereye nabi. Umushyitsi niwe wabo ngo wice, mwice, nawe utaragira n'ibyo. Umva, yego boss. Tujyane mu Kamenge. Kamenge. Buriya harazamo na nkunganire na 3500 byonyine. 3500 yose? 500. Uzi ko uyu mugabo atanakorera ku munsi? Oya, ikibazo sirafuse sibyo, kandi n'ibikoresho biba byaragiye. Ngaho uradutwara twembi. Reka nkwereke, dutware. Ibyo 320 guha uyu nguyu ari gutwara. Ikibazo rero boss mu bintu yantumye ntabwo yigeze Nta antuma mugore umuntu, ahubwo yamutumye, ntabwo bari yantumye kugira umugore, ahubwo yantumye amafaranga. Ahubwo inama nziza, wowe reka nkwereke, wowe shaka uko umugurisha, none mumpe bitatu ndajyana. Umva, ntacyo, turamena agaseke tukarimuha. Agaseke kari. None rero tujyane, rero tujyane. Murashaka ko mbajyana mwese? Buriya rero kubajyana mwese ntabwo mbyanga, ahubwo mu mategeko agenga ikimotari nta muntu uheka abantu babiri, kuko ubwishingizi ufite Ngaho rero turwaneho. None ko tutasigana? Ntabwo mwasigana. Turwaneho dutinde. Bivuze ngo nakiziritse ku murongo kawuca. Uruba rwiwe. Oya, n'uyu. Inama nziza rero, n'ubundi nari nayabuze ya verisoma, reka mbereke, kuko verisoma nari nayibuze kandi icyo nshaka ni amafaranga. Igiraho gake mbereke. Zana twitware. Njyewe ngiye kubakodesha ino moto, sibyo? Simugiye mu Kamenge, nayo mbaciye 3500, 35,000. Urabona ejo nagize verisa. Hano hejuru ku Ejo ni weekend, mwebwe ngiye kugera gutya umutwaro 35, noneho ahubwo andika akanyenyeri. Uzaze kuyifata nimugoroba kuko nzaba nayagukoresha. Ni ukuvuga ngo noneho mwebwe Umva. Murabanza, oya, murabanza muyampe. Wikanda akanyenyeri, telefone, shyira kuri telefone. Telefone wowe wiyisigaranye kugira ibintu byose. Oya, ntabwo muhore ibanga nkumva. Uyu nta kibazo, telefone wiyifite. Wowe uza kuyifata se? Kandi moto nawe akagufata. Ahubwo wowe mwihuse musabe. Urabona ko ubonye moto ukayoberwa ugiye kuntwara. Nyine we banza wuri. Akundi wabaye ute? Ubonye moto none uri kuzana ibibazo, mbanza n'uribe guteza. Hajya mota bakiriza hehe? Bakiriza. Urufunguzo warusizemo? Ni ukuvuga ngo urufunguzo rwo nguru, ahubwo kuva utazi uko baca, reka nkwereke ukuntu bigenza. Wowe banza wicare kuri moto. Oya, uretse wowe banza. Ariko se wamushikaze uyu mushika, uyu mukongomani kazi nashatse. Akundi uzanyica wowe. Ni Uzanyica. ukuvuga ngo inama nziza, banza wambare kasike. Oya, inama nziza, banza wambare kasike, banza wambare kasike. Cyangwa uragira ngo nguterure se basi gushyira. Buretse. None ko Si njyewe uri butware. Si wowe wihaye kwambara amajipo tugerayo. Ngaho jyaho tugenda. Reka gusura, reka gusura. Ako ugira ngo useke muri aba bantu utambeshye. Uri gushaka kunseka. Reka dusunike. Ntabwo njye nagenda n'amaguru. Reka. Jya hasi usunike, ntabwo njye nagenda n'amaguru. Kuraho unsunike. Mana we, wamotari yagiye. Oya, nari mpari, ahubwo mwari mwibagiye telefone kugira ngo nze kubona uko nza muza kunyobora. Feri ya mbere irimo. Feri ya mbere. Oya, na vitesi zose zirimo. Ubundi iyo ngiyo igira Koko ngo bampaye umugabo koko. Iwacu hari umuntu arashaje. Reka nkujyane rwose. Umugabo wanjye agiye kunyica. Oya, nta Agiye kunyica cyumva. Baramunziriza ndabona. We, mujya mugende. Abonye imitutu dore.